Kawunga katagira isosi nyukaye. Baracyadore uwo mugabo mu rugo do uzi mwabanje gukaraba intoki ra niko amazi niyo mwahinduye isosi habitubitse ibibinga bitari kuvuga mani hariho umugabo mwana nasize mu rugo nyukaye. Nzonyana y'imbwa we. Kaza papa, njye ngiye kubivuga byose. Bimbwira sha ubundi. Hari ikigabo cyaje hano kirangije kikamujyana. Kumujyana he? Cyamwinjije mu modoka. Dore aka gahitira kanyina nk'ubu nyukaye. Uyu mwana ntabwo ajya abesha, ahubwo wowe nyoka aba yakuguriye amandazi kugira ngo Natwe cyamujyanye mu modoka. None se agangara akabaha akawunga katagira n'isosi? Ubuse n'ayo ngayo bagiye ku ntazi ibyo bagiye kumukorera iyo baguramo n'agasosi na ntabona musigaye abiri. Dore uwo mugabo da mubu uramenyuka akagenda neza neza nta n'intoki mwakarabye kandi. Kitari kiri kwiyemeza. Mwese ubu yansibiye ya. Mwese ko mutari kujya dore uriya nyoko ako byose mabukwe niwe wancuye wende waba mu nzu ya nyoko bukwe ewe buriya sha nani zamfashe mbona ubushobozi nje no kubakodeshereza. Wowe wazi ukaraba. Harya ntabwo nakarabye. Nase ubyibutsa n'ukurangiza. Gusa sha wajya uramenya ko ndi siporo ubu ngubu. Ejo twari uri kutubwira ngo twakarabye hasigaye twanakaraba. Ngo mu namwe mwende mukarabe nyine mujye ariko ubundi byanarangiye da mukomeze mujye nyine cyangwa sha bagiye aba yabagaburiye ibindi kugira ngo amenye ko bana banjye mwende mujye sha dore ubundi wowe nta niho mbwiza gukora kiririra agatsiko irira wewe uhishyiraga nuko aba yanakuguriye n'amandazi ntunarye wowe ijya sha ubona wambwiye ibintu biri Cyane kajya gukaraba. Buriya nyoko ni ikigeragezo, nyoko ni ikigeragezo. Ariko buriya niranzobe imushakasha niranzobe kandi tukiri mu cyaro atari yabona ibintu bituruka Gikoma ntabwo yari afite iranzobe ubundi yayikuye. Ngo reba nk'uru rukara ko nta rukara yagukuye wewe sha nawe asanga yaraguhaje. Bazagira.